Cyane, sawa, nta kibazo urebye. Amakuru Kabisa. y'iminsi? Amakuru ni meza. Se kudaherukana cyagiye umbwira ngo ukora mu mufuka, byaje kubigendera gute? Ah, ese si ko nari nakwibiwe ahubwo? Ese wanyurujwe n'iki? Urebye cya gihe wari umeze neza, uri boga, ufite itayi kabisa. Nuko. Nimba ari uko maze iminsi tutabonana cyane, kubona noneho uri kuri ka size kabisa, washukeye bimeze neza. None se mbwira, ya mifuka yawe imeze bite? Ah, okay, rero noneho ni ukuvuga ngo nakubwiye ko nkora mu mifuka, ariko mu mifuka mvuga nkora, ngenda akora gukora mu mifuka y'abantu, ahubwo si uko yewe nyikoramo, ngenda akora bo bagakora mu mifuka bameza. Okay, none se ko tutansobanura? None se ako kazi karahari ngo nanjye uze kundana? Sha, akazi rero ni danger. Ni ukuvuga ngo abenshi bambona gutya, ngewe ni uku nihorera kabisa umunsi ku munsi, kuko akazi kanjye ni ukuvuga ngo njyewe nabonye nagize impano yo kuba nabyina indirimbo zitandukanye, yaba inyanigeria, yaba inyarwanda. Abanigeriya zirabazi? Cyane cyane rwose. Mana yanjye, ndi kumva noneho waragiye. Ah, umva yewe, ibintu biba ari hatari. Nk'ubu noneho ni ukuvuga ngo njyewe ndabyina tu, abantu bakabyishimira, nkabona abafollowers benshi bamfollowinga, nkabona kabisa ibintu biri kugenda neza. Niyo mpamvu ubona nambaye gutya, iyi ni iniforume yanjye, kuko n'abafana banjye barambwira ati: "Jya uhora gutyo, iyo uniforme turayikunda cyane." Kuko none se yaba followers bawe bakunda bino bintu? Ibi ni nk'inifomo. Ni ukuvuga ngo buri wese agira amahitamo. Amahitamo yanjye rero, nabonye ko ibi byambera inifomo bitewe n'uko nabikoze, mbona abantu benshi, abafana banjye barabikunze. Mu by'ukuri rero nawe Se ubwo ngubwo nubona abafollowers benshi, nanjye nzaza unyigishe kubyina ibishakamba, imbyino za gakondo. Njyewe bikundira kubyina imbyino za gakondo cyane. Okay, ni byiza cyane, kuko njyewe mfite abafana benshi cyane. Buri iteka n'iteka, nta munsi ndaba hari ukundi meze, ni uko mba nimereye gusa ko nawe nakwakira. Hari benshi babimbaza, ariko byibuze mfite umubare w'abantu nshaka kwakira bagera mu 100. Ubwo rero uwo mubare mu gihe narawubona, uri kumva, nawe ubwawe waza kugira ngo umubare wuzure. Yo. Sawa, ni icyo urakoze. Ngo sha tuzasubira disi. Okay.